Shalom shalom bakundwa b'umwami wacu Yesu Kristo, ndabashuhuje mwebwe mwese abera aho muherereye mu mpande zose z'isi. Nifuje ko tuganira kuri iri jambo kuri uyu munsi, kuko numva mpabwa n'umwuka wera kubaganiriza kubwira ijambo. Imana yacu nishimwe cyane. Twarimo tuganira ku mbaraga z'amasengesho, ndetse tugerageza no kugaragaza uburyo bwiza bwo gusengamo. Imana ikaba yakumva gusenga kwawe, igasubiza vuba bidatinze. Ntabwo turi kure yaho. Twarimo tuganira mu Bafilipi igice cya mbere, uhereye ku murongo wa 9 kugeza ku murongo wa 11. Uyu munsi ntabwo turi bujye kure, n'ubundi turi muri icyo gice. Tugiye kuganira ku murongo wa 27 wonyine gusa. N'ubundi turakomeje kuri ya topike yacu ivuga ngo witinya senga biracyashoboka. Bene data, ijambo ry'Imana riravuga ngo icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye abo ubutumwa bwiza bwa Kristo, kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintaza, nzumve ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe, muhuje umutima kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza. Imana yacu nishimwe cyane. Tugiye kuganira kuri aya magambo umwanya mutoya. Turareba ibintu bigera nko kuri 4 bituma Imana yumva gusenga ikaguhugukira muri iri jambo. Ntabwo turi buze kujya kure yaryo. Aha dusomye ni Paulo yandikiraga Abafilipi agerageza kubagaragariza uko bakwiriye kwitwara, uko bakwiriye kugenda. Hari ikibazo gikomeye kiri mu bakristo kuri iki gihe. Barimwo bagaragaza yuko imbuto zabo, ubuhamya bwabo bukwiriye kugaragarira Imana gusa, ariko Paulo hano sicyo yavuze. Paulo hano yagerageje kugaragaza ko mu by'ukuri ingeso zabo zikwiriye kuba izigaragaza abaribo, izigaragaza uko bahindutse, izigaragaza uko bameze. Aravuga ngo mumere, icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye abo ubutumwa bwiza. Mu by'ukuri abantu bari hanze bakureba ntabwo bareba mu mutima, kuko mu mutima niho harebwa n'Imana, ariko bakeneye kugusoromaho imbuto zizatuma nabo ubwabo bizera Kristo, bakiringira iyo wiringiye, bakizera iyo wizeye, bahinduwe n'imbuto zawe. Ijambo ry'Imana hari ikintu rivuze, riravuze ngo mumere nk'abo ubutumwa bwiza bwa Kristo. Haleluya. Ngiki kintu cya mbere gikomeye ni ingeso zacu. Ingeso zacu zijya zituma Imana idutabara vuba cyangwa igatinda kudutabara. Ingeso zacu, ubuhamya bwacu ni bimwe mu bintu bijya bituma Imana ibanguka kudutabara. Iyo ingeso zawe zinejeje Imana, hari abantu benshi bakwigiraho, bakayizera, bakayiringira. Niyo ugize ikibazo bituma igutabara vuba, kugira ngo za ngeso zawe zidahinduka, hanyuma ba bantu bahinduwe n'ingeso zawe bagacika intege cyangwa bagasubizwa inyuma nuko babona nawe ubwawe wahindutse. Rero ngiki kintu cya mbere kijya gituma Imana yumva amasengesho kandi igatabara vuba. Hindura ingeso zawe, ube mu ngeso nziza, zimwe zubahisha Imana, zikubahisha Kristo, zisa n'ubutumwa bwiza wigishijwe, zisa n'ubutumwa bwiza wigisha. Ingeso zawe zihinduke zimere nk'iz'Abakristo. Ingeso zawe zihinduke zimere nk'iz'Abakristo. Pana kuba mu buzima bwo kuvuga ngo Imana ngo ireba mu mutima. Ego ireba mu mutima, ariko ikeneye ko uyigaragaza, ukagaragaza ingeso zayo, abo hanze bakazimenya, bazimenyeshejwe nuko nawe ubwawe wahinduwe nazo. Icyo ni kimwe. Icya kabiri twabonye muri iri jambo ni ukuba umukristo w'ukuri wuzuye. Kuba umukristo, uwa Kristo. Iyo umuntu ari uwa Kristo asa na Kristo. Iyo umuntu ari uwa Kristo avuga nka Kristo. Iyo umuntu ari umukristo agenda nka Kristo. Iyo umuntu ari umukristo asa nawe, kuko mu by'ukuri umuntu asa n'icyari cyo, umuntu avuga nk'icyari cyo. Bibiliya iravuga ngo ntitugatinde ku migani y'abakecuru cyane, ariko hari aho abantu bamwe bajya bavuga ngo ikiri ku mutima nicyo gisesekara ku munwa. Mu by'ukuri ibyo ukora hanze bisa n'uko usa imbere,
ibyo uvuga usohoza akanwa kawe bisa n'icyo uri cyo imbere. Niyo mpamvu ukwiriye kuba umukristo wa nyawe wuzuye, ugasa nawe, ugakora nkawe. Ibyo bituma Kristo aguhugukira, bigatuma Kristo akorera muri wowe, bigatuma Kristo yiyerekanira mu buzima bwawe, bigatuma Kristo arwanira muri wowe kandi akakurwanirira intambara zawe zose, akagutsindira ibigaragara nk'ibyari bikomeye, kugira ngo ugomeze ube umuntu wo kumuhamya ku manywa ndetse na nijoro. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Icya gatatu Bibiliya yatubwiye ni iki ngiki, twagisanze muri uyu murongo, cyavuze ngo kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintanaza nzumve ibyanyu. Ubuhamya buzima. Ese ufite ubuhe buhamya bwatuma Imana iguhugukira? Ese ufite buhamya ki bwatuma Kristo arwanirira ubwo buhamya kugira ngo bugomeze bufashe benshi? Ubuhamya. Pawulo aravuga ngo nzumve inkuru zanyu, nzumve ibyanyu. Haleluya. Hari uburyo witwara, hari uko abantu bakuzi, hari n'uko abantu bakuvuga. Ese abantu hanze bakuvuga bate? Bakubona bate? Ese ubuhamya bwawe ni ubuhe? Ubuhamya bwawe ni buzima? Ubuhamya bwawe bwafasha abantu? Ubuhamya bwawe bwajyana abantu kuri Kristo? Ubuhamya bwawe bwakomereza abantu mu rugendo rwo kwizera? Ubuhamya bwawe bwagaruramwo abantu ibyiringiro? Ubuhamya bwawe bwasubizamwo abantu intege bageze aho rukomeye? Ubuhamya bwawe bwasubizamwo abantu ibyiringiro bitewe n'imyitwarire yawe nuko ugenda? Ubuhamya. Pawulo aravuga ngo nzumve inkuru zanyu. Icya mbere yagerageje kugaragaza, yavuze ngo nzumve ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka. Haleluya. Imana yacu ijya yumva gusenga kandi igasubiza gusenga vuba, gusengewe mu mwuka, agari ugusengewe mu mubiri. Imana yumva gusenga ariko gusengewe mu mwuka. Ijambo ry'Imana rirabitubwira muri Yohana, gihe kirageze ubwo abasenga data bamusengera mu mwuka ndetse no mu kuri, ngo kuko data ashaka ko bene abo ngabo aribo bamusenga. Nshuti yanjye, ba mu buzima busengera mu mwuka. Nusengera mu mwuka, ijuru rizatabara ndetse uzasubizwa vuba bidatinze, kubera ko wasengeye ahakwiriye gusengerwa. Ndagira ngo nkubwire ngo uramutse ugiye ku karere, warangiza dosiye yawe ushaka gusinyirwa n'akarere, dosiye yawe ukayijyana mu murenge, ndakubwiza ukuri ko utabona igisubizo cy'akarere. N'icy'umurenge ntiwakibona kuko waba wandikiye akarere. Ubwo ni ubuzima busanzwe bwa hano. Rero no muri Kristo Yesu, iyo usengeye mu mubiri ntabwo ushobora kubona igisubizo, kuko igisubizo kibonerwa mu mwuka. Imana data ni umwuka, n'abayisenga bayisengera mu mwuka kandi bagasubirizwa muri uwo mwuka. Rero ugomba kuwubamo ukawusengeramo kugira ngo uwusubirizwemo. Imana yacu nishimwe cyane. Arongera avuga irindi jambo rikomeye, aravuga ngo muhuje umutima. Ngiki ikintu cya kane, ikintu bita guhuza umutima, kurwanira hamwe no guhuza umutima. Ubumwe bw'abera bujya butuma Imana ihagurukira gukora ibikomeye, kuba mu mwanya umwe, guhuriza hamwe, gusengera hamwe, gufatanya n'abandi. Ijambo ry'Imana ryo riravuga ngo ntuzirengagize guteranira hamwe n'abandi, ngo ahubwo ngo uko urya munsi utazi igihe uzazira, urushaho kukwegera, aba ari kurushaho gukumbura guterana kwera, uteranira hamwe n'abandi. Amateraniro y'abera ntukiyikoza ngo urashaka igisubizo cy'Imana. Guteranira hamwe n'abandi ntukibyikoza ngo urashaka igisubizo cy'Imana cy'amasengesho yawe. Icyo nshaka kukubwira ni kimwe, ni iki: buriya icyiza cy'ubumwe, ndaguha urugero rutoya. Iyo umuntu afashe inkwi 3 zumye agashyiramo urubisi rumwe cyangwa 2, za zindi 3 zishobora kurukongeza narwo rukaka, kuko rumwe ntirwazimye 3. Bivuge ngo ushobora kuba uri mu ntege nke, utari ku rwego rwo gusenga amasengesho yakora ku mutima w'Imana, ariko wateranira hamwe n'abandi bari ku rundi rwego bakakuzamura, nawe ukaka, ugafatwa, ukagera ku rwego amasengesho yakora ku mutima w'Imana, bigatuma usubizwa.
nongere ngo usubiremo nkubwire ngo sengera mu mwuka, kandi ibyo bintu uko ari bine Imana y'amahoro igufashe kubibamo no kubigenderamo. Nasoreza kuri iki mvuga ngo urwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza. Nusenga ujye usengana kwizera, ntugasengere mu mubiri. Kandi ikindi, nusenga ujye usenga wizeye iyo usenga. Abantu benshi bari muri reka mpfe gusenga, ubundi ibindi byose byaranze, reka mpfe gukora niki. Utizeye iyo usenga, utiringiye iyo usenga, usenge ariko ufite kwizera. Imana ishimwe ko turi muri ibi bihe byo gusenga, kandi nawe nusenga usenge muri ubu buryo bwiza. Imana y'amahoro bwumve gusenga kwawe kandi ikora ibikomeye. Mwami w'abami abagirire neza, abahana umugisha n'abera bose, kandi gusenga kwanyu kugira umumaro, guhindura ibintu kandi kugira icyo kumaze muri ibi bihe by'uku kwezi dutangiye, kwezi kwiza k'umwuzuro, kwezi kwiza kwa karindwi, kuzaba ukwezi gukomeye kandi guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Ndabizi ndashidikanya ko Imana iri buze kukuzuza no kukuzuriza ibyaguhesha umumaro, ibyakugirira umumaro n'ibyaguhesha umugisha, kandi bukubonereza inzira kugira ngo ubashe kuba mu cyerekezo cya nyacyo gikwiriye cyo gusubirizwamo no gusengera ahakwiriye, hakwiriye kubonerwa ibisubizo. Uwiteka Imana bagirire neza, mugubwe neza. Shalom, shalom. Amen.